agakiza kuva twagahabwa kuva Yesu yagatanga kugeza n'uyu munsi kuva Yesu asubiye mu ijuru mu byukuri ni ka kandi umuntu wambaye ikobo yakizwa gute wambaye t-shirt bishoboka gute agashati nka kare ntibishoboka so hari imyambarire nagaragaye ijuru igitanda nkabwira ubutumwa bwiza abakinnyi ari ukuntu abakinnyi ubundi bagira amaterime yabo yego bagira ururimi rwabo buriya bumvikanaho akenshi abarimo ibintu by'ibishego hari igihe nigeze kubwiriza ubutumwa bwiza gutyo muri dortoire urumva n'abantu bamaje kandi ngende akanuka birumvikana so hari igihe rero bamfataga bakankira nko kanyikora bakajya kujugunya nko hanze ngo akakanuka tuduhira mu matwi ibintu nk'ibyo Reka tubashimire mwese rero mukomeza kubana natwe ahanga kuri icano mukurikirana haba inkuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye tugenda tuhashyira turizera ko bikomeza kubafasha ndetse no kubaryohera uko mukomeza kubikurikira uyu munsi rero turatangirana n'indi segment nshyashya na nubwa mbere mugiye gukurikirana segment nkingi kuri icano ni segment twise menya ukuri kumenya ukuri ni iki nuko dushaka ko abantu basobanukirwa kugira ngo bave mu bujiji cyangwa se bave mu rujijo rw'ibyo babibaza bitandukanye ahanini bishingiye kuri Bibiliya ndetse tugerageza kubihuza n'imyitwarire y'ubuzima bwacu bwa buri munsi uyu munsi rero turaza kuba tuganira cyane cyane kubirebana na discipline y'umukristo cyangwa se umurokore reka dukoreshe ijambo umurokore kubera ko umukristo ni kindi kintu kinini cyane ni ibintu byagutse ariko reka tuvuge umurokore kubera ko niyo mvugo dushobora guhita twumva twese twahurizaho nk'abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda ariko n'ikirundi mushobora kubyumva birumvikana icyo tuza kuva tuvugaho rero ni kuri discipline y'umurokore umurokore ese akwiriye kwitwara gute ese bimwe mu byo tujya tubuzwa mu nsengero ariko tukaba twabyemererwa hanze ibyo bibiri bivugaho iki cyangwa se ukuri kwabyo nukuye ndi kumwe rero na Jimmy Mazimpaka ni umu evangeliste umukozi w'Imana ndizera yuko aza kugerageza kudufasha kubyumva neza cyane Jimmy ndakwakiriye mu kiganiro umeze neza cyane ya hari umuntu ushobora kukubona akaba urubwambera kubonye birumvikana wenda ngiye turaziranye ariko hari umuntu ushobora kubona akaba urubwambera kubonye akifuza kubanza kumenya uwo Jimmy ugiye kunsobanurira kuri ibintu ugiye kumfasha kumva ibintu ni muntu ki ya yitwa Mazimpaka Jimmy ndi umukristo navutse bwa kabiri Yesu ni umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ndacyari umusiribateri ariko kandi umusiribateri w'iminsi mike w'iminsi mike ibyo bishatse kuvuga bishatse kuvuga ko mfite umuntu turi hafi kurushinga Aya ni amakuru mashyashya ko abazi Jimmy ubwo batangire bahanagura amakuru ni vuba se ni muri uyu mwaka cyangwa turi hafi mu myaka itanu tuzababwira okay kindi nteranira mu itorero rirwa Kinyinya gitwa New Life in Jesus Ministries ndi umuvugabutumwa n'indi mirimo yose ushoboje hari umuntu kera yigeze kuririmba indirimbo kwitwaga ndira niho yitwaga niba ari barangi niba ari inde akavuga ibintu byose ahantu asengera n'ibiki byose ati noneho ati aho akorera umurimo arahavuga ngo kuririmba ngo gusenga ngo n'indi mirimo yose ashobojwe nawe n'imirimo yose ushobojwe yose urayikora hirya y'ubuvuga butumwa by'ukuri hanyuma wenda umuntu ashobora kumva uvuze uri umuvuga butumwa ese undi umuvuga butumwa umuntu aba umuvuga butumwa gute undi bitangira bite cyangwa se wowe byatangiye bite ya murakoze kumuvuga butumwa mbyumva njye mu buryo bwinshi butandukanye ariko umwihariko iyo tuvuze kuvuga ubutumwa ahubwo umuntu hari ikintu abanza kureba ese ubutumwa buvugwa ni ubuhe hari uvuga ubutumwa bwiza hari n'uvuga ubutumwa bubi ariko ngende uvuga ubutumwa bwiza rero tuvuze ubutumwa bwiza tuba tuvuze ubutumwa bw'ubwami ubutumwa bwa Kristo umwami twemeye rero iyo mvuze umuvuga butumwa mu mvugo yacu yoroheje kugira ngo tubyumve byoroshye tuba twumvuga butumwa bwiza nubwo abantu babikora nabi bakavuga ubutumwa bubi ariko ubundi twiriye kuvuga inkuru nziza ubutumwa bwiza Jimmy yakijijwe ryari yakirijwe he kugira ngo ukizwe byaturutse kuki mu myaka ya 2007 na 2005
nibwo ndi nashoboye kumenya ibyo ndimo yego nari muto ariko nibwo namenye neza ibyo ndimo hanyuma 2007 nibwo nafashe umwanzuro wa nyuma nabanje gukizwa ariko intwara imbaraga nyinshi ngo se intwara igihe kugira ngo none ntere indi ntambwe yo guhinduka ko akenshi abantu bitanya gukizwa no guhinduka rero narakijwe icyo gihe 2005 ariko nguma mu byaha nguma mu makosa mu mafuti yose ariko 2007 nibwo nsa naho nafashe umwanzuro wa nyuma then 2008 ntangira gukorera imana none biri serious 2009 bindi kigo nigagamo akigera ari muri secondaire anaho rero bindi kigo nigagamo ngiye muri cycle superieur bana pastor w'abanyeshuri biba bibaye bindi bindi so n'urwo rugendo rwanjye niko gushinduka niko gukizwa n'icyo gihe nakirijwe umuntu ashobora kumva wavuze kuri muvuga butumwa bwiza nuko babivuze watangiye kubikora ryari nabitangiye 2008 2008 yego 2008 nigaga muri tronc comme icyo gihe nigaga hano biti kabgayi mu kigo cy'abayoze fite Saint Joseph nibwo nabihawe amahirwe bwa mbere yo gutangira kubwiriza ako Saint Joseph menye ufite amateka haciyemo abantu batandukanye haciyemo abakinnyi haciyemo abastari haciyemo abanyamakuru haciyemo nabavuga butumwa bwiza nicyo gihe gusa icyo gihe ntago byari byoroshye kuko twe nkatwe twari duturutse Kigali rero muri iyo myaka hari ukuntu bamwe nk'abanyakigali bafataga ukuntu kababona ko ntago bakizwa bitewe n'imyambarire icyo gihe uburokore bw'icyo gihe bose kera cyane wenda ariko uburokore bw'icyo gihe mu by'ukuri umuntu yakiba gukishijwe twaga tuzi ko ni umuntu ugomba kwambara itisi kandi itisi nabwo atari itisi yari yose ni pantaro donc yibara runaka ifite karite runaka donc kandi tumukunda so icyo gihe nkanjye kuva nabona ntarambara itisi cyakora mbatizwa muri katolike ubwo narambaye itisi rimwe biba birangiranye n'icyo gihe ngira kwambara itisi uri muri tronco no icyo gihe ntabwo nayambaye ahubwo gukizwa kwanjye ntabwo babyemeye no kujya kuvuga ubutumwa n'ibyo nakubwiraga ko byaragoranye kubera ko ntagumva ko ngiye nakizwa umuntu wambaye ikobo yakizwa gute wambaye t-shirt bishoboka gute agashati nka kare ntibishoboka so hari imyambarire ariko icyo gihe nibwo natangiye kuvuga ubutumwa ntawe ubuntu budasanzwe nabitangiye muri dortoir kuko handi ntibyari kunshobokera twajya kuryama n'abanaga n'abakinnyi muri dortoir z'abakinnyi twajya kuryama gahagara hejuru y'igitanda kuko nari mugufi ya nagaragaje hejuru y'igitanda nkabwira ubutumwa bwiza abakinnyi hari ukuntu abakinnyi ubundi bagira amaterime yabo yego bagira ururimi rwabo buriya bumvikanaho akenshi abarimo ibintu by'ibishego by'ibishego n'ibindi nk'ibyo ariko kandi wabumva aba sportif akenshi hari igihe ibintu bibaho nk'ibyo yego rero icyo gihe nagize amahirwe ndaprofita mbwiriza ubutumwa bwiza bava muri izo boom nkaprofita nkagenjura igitanda nkababwiriza ubutumwa bwiza nkabohoka kabisa so rero nibwo abantu batangiye kumva ko hari akana k'agasore kagahungu karimo impano y'Imana nakanya Kigali ariko gafite ubwami bw'Imana muri ko barampa amahirwe rimwe ariko umugoroba materano yabaga mu nimugoroba bampa amahirwe nyabyaza umusaruro hakizwa abantu benshi ari ubwa mbere mpagaze imbere y'abantu rero kuva icyo gihe rero kugeza uyu munsi ntabwo nigeze nshyira hasi waba wibuka nko muri Saint Joseph wenda nk'abakinnyi bari bahari wenda bashobora kuba barigeze kuba abakinnyi ku rwego rw'igihugu cyangwa mpuzamahanga wabwirije muri icyo gihe bigaga muri Saint Joseph harimo abitwa ba Marshall bakinaga volleyball harimo abitwa ba Gakiza bakinaga rugby nkungu bari no muri Etazini mukiza voilà mukiza namfashije cyane icyo gihe yari umuyisilamu umuyisilamu niyo wankijije bon en fait n'ikintu cyankozo cyatumye atamva mu bwonko cyane hari igihe nigeze kubwiriza ubutumwa bwiza nk'uburyo muri dortoir urumva nabana n'abantu bamaje kandi ngenda akanuka birumvikana so hari gihe rero bamfataga bakankira nko kanyikora bakajya kujugunya nko hanze ngo akakanuka tuduhira mu matwi ibintu nk'ibyo ariko gakiza mukiza mukiza icyo gihe kubera ko yari umusore cyane akina rugby yari na kapiteni wa rugby icyo gihe mu kigo niwe muntu wamvise ubutumwa bumukoraho yumva ko ibintu ndi kuvuga bishobora kuba afite sense ariko se uyu mwana Imana yagurukije kuko bari kuvuga ibintu numva nari nkeneye kuva icyo gihe afata decision avuga ngo nta muruzo yagusohora uyu mwana hano hantu igihe cyose nyiri hano ntawe uzamusohora
Ubuje yabwe burakurokora. Mugani wababandi abankoreye ya ukorera umuti. Yorohereza nivuga butumwa. Ah ni byiza cyane. Hanyuma wenda wahuza ugaruka hari cyo wakomoje uravuga uti hari gihe abantu bareba umuntu mu myambarire ye uti mu gihe cyanyu umuntu yabaga atambaye itizi nako yabagabanwa yagaragaraga nk'umurokore. Ubundi kerageze utubwire ikintu cy'imyambarire kugihuza n'agakiza ibyo bintu wowe bihuza ute ubundi bifatanye nk'ibintu byoroshye ntabwo umuntu nta na rimwe imyambarire izakizwa nta na rimwe uruhu tubona inyuma hano ruzakizwa njye mfata yuko cyangwa se ko nemera ko umuntu yamaze kwakira ubutumwa bwiza muri we agahinduka muri we indani ni wahindura inyuma inyuma ntiyahindura imbere ariko indani yahindura inyuma rero nta n'umuntu buriya na blaming ngo yambaye nabi ngo ari hariya ngo yambaye imyambarire idahwitse ngo idahisha imana nta myambarire itahubahisha imana ntayo nta mwambaro ubaha imana ubaho nitwe twubaha imana nitwe twubahisha imana so rero iyo umuntu atahindutsemo imbere si igitangaza kubona yambaye ubusa imbere y'abantu ari umukozi w'imana ari umukobwa mwiza rwose uramye imana neza ariko ukubona ibintu yambaye yambaye ubusa icyo gihe nge ntabwo mbona imyambaro yambaye mbona urimo imbere rero iyo umuntu yahindutsemo imbere yakijwemo imbere bihindura inyuma rero niyo mpamvu imyambaro sinyanyitindaho ihinda ku muntu w'imbere utinda ku muntu w'imbere none abantu bajya bagerageza kushaka gusanisha icyo nakwita nka appearance physique y'umuntu uko bamubona bakabisanisha n'agakiza abo bantu bo bumva ute nge mbifata nkaho ni byiza ko umuntu yagira abantu inama ariko kiriya kintu kenshi mbona kirimo umutego kuko abantu benshi bakoreramo amakosa yo guca imanza rimwe na rimwe hari igihe usanga n'umuntu ukuntu yambaye ari umuco waho yakuriye ababyeyi be n'ibikiniki nkanjye icyo gihe ndakubwira bitewe n'umuco nari nkirijwemo ntivaga ko umurokore wese agomba kwambara itisi y'ubururu umutuku se umuhondo kandi ifite umukunjo kandi yishashe ukuntu donki ntago ari kagatisi nkako kayiranga yambara no numva ntago agashati nkaka kakuriho neza no ni ishati ni ishati izuba rivuye ya ishati igomba kugufataho babona ko ndende nzakagendana kabisa sibyo so rero ibyo bintu byo kutunga umuntu urutoki kubera umwambarire n'iki simbyemera cyane nje ariko kandi nemera nanone umuntu wahugura undi mu myambarire kuko hari ubikora atabizi akumva ngo ni ubusirimu ni biki agakiza ni gasirimuka agakiza kuva twagahabwa kuva Yesu yagatanga kugeza n'uyu munsi kuva Yesu asubiye mu ijuru mu by'ukuri ni kakandi karacyari kakandi rero imyambarire n'agakiza ni ibintu bitandukanye umuntu akizwa imbere hanyuma imbere agahindura inyuma niyo mpamvu turi inzandiko zisomwa na bose iyo wakirijwe uburyo urwandiko zisomwa na bose rero urwandiko rwitwa urwandiko kubera ibyanditseho rero umwambaro ni kimwe mu bigaragaza ikiri mu muntu w'indani tujya twumva mu nsengero zitandukanye ugasanga wenda nk'umuririmbyi ni urugero baramubwiye bati uwo mwenda wambaye ntabwo twakwemera ko wambara ujya imbere y'abantu uririmbe cyangwa ufate mikoro uririmbe donc uhurira agatuti ujya ku gatuti nk'uko tujya tubivuga ariko nubwo bakamwemerera kuba yakwambara iyo myenda ariko akayambara hanze y'itorero cyangwa se kuba wenda yageze nk'ikindi kintu akora gitandukanye bakamubwira ati icyo ngicyo ntabwo wemerewe kugikorera mu rusengero ibyo bintu byo ese imana yo mu rusengero niyo hanze y'urusengero ziratandukana gerageza dusobanurire harimo ibintu bibiri ahangaha byoroshye gutyo ubundi niyo mpamvu nakomeje gutinda ku kintu cy'umuntu w'imbere njye mvuga ko itorero rifite ikosa cyangwa se amatorero afite ikosa cyangwa se reka nkoresha ijambo idini kugira ngo byumvikane neza idini itorero ni irya kristo ni irya kristo idini rifite ikosa rimeze gute ku giti cyanjye uko mbibona uyu mwana cyangwa se reka mvuga ngo reka twihe urugero rw'abakobwa kenshi niwe tubona mu rugero cyangwa se abadamu insina gore niba umuntu yambaye nabi ukamuza kujya ari imbere si ikosa ry'uriya muntu ikosa ni iryo wamwigishije yego umwana umuca asanze iwabo niwe akurana so rero idini cyangwa ahantu dukurira muri ariya matorero yacu ni umuryango yego umuco umwana azasanga niwe azakuriramo nasanga abashumba be abamuyobora se mu itsinda abamo n'ibindi uko bitwara niko azitwa niwe umuco waho ngaho rero kumufatirana agiye kujya imbere ageze mu mwanya wo kujya imbere akaba ari bwo umubuza si ikosa ry'uwo mwana ni uko atigishijwe imbere yego
kereka ari umwana w'ikirara bibaho umwana w'ikirara n'ubundi ntaba mu rugo kuburyo rero nta ndwa mutindaho ariko umwana wo mu rugo umwana ufite inyabupfura ubusanzwe yigishwa mbere yuko ajya imbere y'abantu rero usanga amakosa harakomeye ariko abantu batagira umwanya wo kwigisha abantu ikindi kwera ko abenshi bari muri iyi minsi usanga bashaka reka mvuga ngo ni inyungu zabo bwite si inyungu z'ubwami bitije izina rya Kristo cyangwa bitwa izina rya Kristo ariko mbyo kwari inyungu zabo rero akavuga ngo nimbwira aba bantu ngo muhindure ibi mukore ibi donc nimbabwiza ukuri kose abantu baranciraho ndahomba ibi nibi nibi ariko ari inyungu z'ubwami zigwagurukije yego ngiye ku giti cyanjye nemera yuko kwiri kwigisha abantu ibikwiriye mbere yuko bagera mu mwanya wo ni nka reka ngo urugero rwa kabiri hari abantu bakizwa kubera inyota n'ishyaka agata yumva imirimo yose mu rusengero yayikora yego protocole akumva yahita ajya muri mu baririmbyi yajya mu binginzi imirimo yose akumva yahita ayikora so ikosa si ryo umuntu kwa yajya muri iyo mirimo yose kuko kwijyamo yayijyamo ariko amakosa akoreramo ni menshi no gukosora umuntu ntago bipfa koroha kuko biramugusha kumukosora cyangwa kumuhugura yego ariko iyo akinjira mu gakiza akarerwa agatozwa agafashwa muri ubwo buryo uyu muntu ava umuntu muzima none ubwo wowe ubyumva ute kuba itorero rishobora kubuza umuntu ikintu mu rusengero ariko hanze rikakimwemerera cyangwa si dini nkuko ahozo bivuga kwemerera umuntu iki akemererwa kugikora hanze ariko mu rusengero ntakemererwa ibyo byo biba bisobanuye iki wenda nkamwe mugenda henshi mushobora kuba muza abantu bashobora kuba barabikoze batyo ariko ubundi wenda rikareka nkwe nk'urugero wakomeje kubakobwa umukobwa akora muri banki cyangwa tuvuge muri hoteli muri hoteli tujya tubona yuko habamo dress code yuko bashobora kumubwira ati urambara wendika ijipo wende garukiye hejuru y'amavi kandi iyo jipo mu rusengero ho nta yemerewe kandi ni umuririmbyi wenda n'urugero reka dufatire ku barimbyi kuko ni bamwe mu bantu bakunda gukritika cyane kuri discipline cyabo cyangwa se kuri appearance physique zabo ugasanga muri hoteli yemerewe kwambara iyo jipo ngufi ariko mu rusengero nta yemerewe ese ibyo bintu bibihuzwa bite good urakoze cyane ubundi kugira ngo umuntu ajye no kujya mu gutangira akazi iyo wakijijwe yitwa ko iyo tugeze mu rusengero muri iryo dini tuba tubonye ababyeyi dukunda kwita n'ababyeyi b'umwuka ariko nabo ubugingo bari ababyeyi rero twita b'umwuka ubundi bakwiriye kukwigisha kuva kuri rimwe kugera ku mumware wanyu bivuze ngo rero iyo atakugishe n'uburyo zitoza gusaba akazi n'ubwoko bw'akazi uzasaba ni ikosa ryo wakwigishije bivuze ngo niba ugiye mu kazi ukabuze ngo nakazi uzagira ipfunwe ryo kugaragaza uwo uriwe ngiye ku giti cyane bifata ko nako kazi kadakwiriye ku murukore rero navuga ngo ubimwemera ngo nugera hanze wisanzwe ariko nuza hano please tatusebye simbyemeranye ku giti cyanjye numva atari byo icyo nemera nuko umuntu yagakwiriye kwigishwa kuhera ku ntambwe ya mbere akagira kugera ku kigero cyo kwizera yuko hari akazi atanakora bitewe n'uwari bitewe na identite ye urugero uyu munsi turi kuvuga ikinyarwanda njye nawe ariko hari ururimi waza kumbazamo gaceceka kuko sinduzi sore hari ahantu tutemerewe ubundi kuko si wacu ntituhazi ni uko ubundi byoroshye uwo kumva noneho umuntu uguye mu ndavuga mu kibazo nk'icyo iso mu rusengero bakubuje kwambara ipantaro nguze kuririmba imbere wambaye ipantaro ariko nutaza kuririmba uyambare so umuntu uhora yibaza ku kintu nk'iki niki wamusubiza niki igisubizo nyakizima donc igisubizo cyawe wowe kubgawe wumva wamuha ubundi kayira ntabwo nta mushumba numwe nibaza ko ashaka kubwira ngo ni mugera hanze mwambara ibindi bibiri nibi oya si nibaza ko arabitinyuka nubwo harimo amakosa yo kutigisha abantu ibikwiriye kwigishwa mu gihe gikwiriye ariko simpamya ko ari umushumba apfa kwigisha umuntu ngo nugera hanze rwose nakora icyo ugiye byambara se ariko icyo nabwira umuntu gusa ni iki ngiki nabwira ngo niba warakijijwe gira indangagaciro za Kristo icya kabiri niba warakijijwe ntabwo hakizwe inyuma hakizwe imbere agahindura inyuma so rero namubwira umuntu ngo itwararike bishoboka either barakwigishije ntiwagira amahirwe yo gukomeza ngo ugere kuri iryo somo ryo kukwigira no kwambara sibyo hase no mu ishuri abantu barasibira baranatsinzwe wenda ntabwo iryo somo ryakwinjemo neza donc hari ibintu tuba twarakuranye ugasanga n'ibikomere biri inyuma y'umuntu ugasanga bambwiye ko afite amaguru meza akumva ko niba aterekanye amaguru ariyo yacungiragaho
akumva ko ibintu byapfuye ariko kandi ntabwo ariko kuri yego sibyo simvuze ngo abantu bababa bamagani ya makanzu n'amajipo ngo nzakagendana oya si rwose cyo tegeko ariko menya neza ko nibura umukozi w'Imana ni muri mu Kristo menya imyambarire yawe umenye ngo hanze bavuga ubutumwa bwiza kandi umusinge bavuga ubutumwa bwiza nkanje nkanje turi kugana Jimmy icyo nta kwambara mu rusengero sinacyambara hanze icyo nta kwambara hanze sinacyambara mu rusengero nuko ngo uko ngende bifata rero umukristo uhindura ibara bitewe n'abageze ngo nuruvu n'urunyaruvu ntabwo ntabwo ari umukristo none se Jimmy ubwo turi kugenda n'undi tukigana mu myitwarire y'umukristo cyangwa se y'umurokore ariko hari ikintu tujya tugongwa nacyo cyangwa se mbona abantu benshi bakunze kurekrama cyane uyu munsi tugendeye ku muco wo mu Rwanda ku muco nyarwanda ntabwo twakwemerera uko niko kuri njye mbona kuri amwe mu matorero hano mu Rwanda ntabwo twakwemerera umuririmbyi ujye imbere cyangwa se umuntu ngo ajye kuvuga ubutumwa imbere yambaye ya myenda twita deshire sibyo ntabwo twabyemera ariko twahindukira twareba wenda nko muri Amerika tugasanga umupasiteri yambaye deshire yambaye agapira k'akabodi arimo aravuga ubutumwa umuntu akagisigara yibaza ati ko mu mbuzi ibi kandi abangaba tufatiraho icyitegererezo bo bari kubikora ndagirane ibyo biroroshye drama ko sabaye ubundi abantu biganya abantu kandi wo kwisanisha nawe ni Kristo wenyine niyo mpamvu usanga kenshi duta n'umuco reka ndeke kugita iby'umwuka abantu bataye umuco bafata umuco wohe umuco w'agakiza umuco nyarwanda umuco rwose gakundo biwacu hano mu Rwanda no mu muco wiwacu hano mu Rwanda nyuma yuko abantu batangiye kumenya imyambaro n'ukuri tuzi ko ari umuco wo kwambara umuntu akikwiza none ari kibazo cyabayo ni ikihe niyo mpamvu abantu banabikoramo n'amakosa rimwe na rimwe ugasanga n'abantu banabihomberamo ugasanga ubonye umuntu ari kuri iyo televiziyo runaka umukurikiyeho nibyo koko afite iyo mpano nk'iyo nawe yumvamo wakoresha gukorera Imana ariko ugasanga mu gihugu cy'iwabo ubushyuhe buhari ntabwo abusiporta usibye kuba kwambara agasengeri kandi ugomba gukorera Imana uko byenda kose so nta yindi shu afite usibye kwambara ku gasengeri akajya imbere akaririmba ugasanga ni mu bukonje buteye ubwoba usibye kuba yakwambara imyenda akipfuka kabisa byakwere kwere nta bundi buryo ari bubiho kandi agomba gukorera Imana kandi akajya kuri ayo mashini abantu bose bakamubona so rero ugasanga twe twiganye imico tutazi donc situation barimo abo bantu turi kwigana ariko ubundi mu Kristo ngiye inama namugira isanisha na Kristo ganiza umutima nama senga ubundi watsinze imbere ubundi erere igikunda kubaho cyangwa se amakosa abantu benshi bakorera Imana n'abanyempano usanga kenshi batinda mu gusavinga kusha gutegura yego now usanga tubwiriza amasaha arindwi tugasenga iminota irindwi kandi byakabaye ari vice versa twakabaye dusenga amasaha arindwi tukabwiriza iminota irindwi so rero niyo mpamvu usanga kubera ko dutinda imbere y'abantu kurusha gutinda imbere y'Imana twisanisha n'abantu so nta nuko mbibona rero kwigana abantu ni bibi nibyo kugira umuriro modo rwose ariko nibura umukozi w'Imana nawe reba ureba ahantu uri sibyo na Paul yabivuze ninjye ahanaha ngasanga batambara ibatarya iwacu babirya ndabireka kubwo ubutumwa bwiza suko mbyanze suko ari cyahe iwacu ariko kubwo ubutumwa bwiza kugira ngo utagire inkomyi ndabireka Jimmy reka tugushimire cyari ikiganiro cy'umwanya muto yatwari tugiranye ariko kandi nizera yuko no mu bihe biri imbere tuzakomeza kugenda tuganira kubera ko iyi ni gahunda dutangiye muri segment twise menya ukuri rero nizera yuko tuzajya tugenda tuganira kugira ngo turusheho gusobanukirwa na bimwe mu bibazo twibaza birumvikana byadufasha kugira ngo dukore mu gakiza kubera ko nicyo kintu kibanze dukeneye ko abantu bamenya ukuri kuko ijambo riravuga ngo nimumenye ukuri niko kuzaba batura so wowe kugira ngo tuzabone uburyo tubaturwa muri ibyo byose twibaza cyangwa se bituboshye nuko tubanza kumenya ukuri rero Jimmy turagushimiye cyane kandi ndizera yuko mu gihe kiri imbere uzaduha n'ubuhamya wazutubwira ibyo muri Saint Joseph waciyeho gatoya ariko mu gihe kiri imbere uzatubwira neza uko byari bimeze cyane murakoze cyane ndabashimiye urakoze cyane nzabikora ni muntu mira
kujya mudateguza mbere guse murakoze cyane rero mwese mwari mwadukurikiye ibindi biganiro byose nabyo nakagaruka ngaha kuri icano kandi turizera ko bizajya bigenda bibafasha nkuko bikuye kandi nkuko namwe mu byifuza